Inkuru y'akababaro. Iyi nkuru ni inkuru yabayeho mu gihugu cya Nigeria. Umukobwa bitaga Anne wari warakuze atazi ababyeyi, igihe kimwe cyageze ajya kuvoma kuko mama we yarapfuye afite imyaka 7, ariko apfa atamubwiye papa we ninde, ariko asigarana na murumuna wa mama we, ariko yari azi papa wa Anne. Anne yakomeje kubaho umwe icyo gihe cyose n'agahinda gateye ubwoba, yirirwa ariyo bagufata nabi bamucunaguza kuko hatari iwabo. Na anti we ntabwo yari azi nimba hari undi uzaza akareba uwo mwana, akaba ati n'ubundi namufata neza namufata nabi nta nyungu ibirimo. Uwo mwana Anne yarakomeje aba muzima wababaye kugeza ageze imyaka 16. Anne ubwo yajyaga imyaka 16 bamwohereje kuvoma ari 12:00 za nimugoroba, bamwohereza ahantu ku iriba. Ariko Anne ahantu yacaga hari amatara agenda amumurikiye akomeje ajya kuvoma. Yenda kugerayo hari ahantu babanzaga guca muri karitsiye yaho hatabonaga aho muri Nigeria. Yaratambutse ageze imbere, imodoka iraza igupari ku ruhande. Ahandi baramwirukankana arabacika arabihisha mu gihuru barakomeza. Ahandi yakomeje guhangana n'umutima avuga ati se njye kuvoma cyangwa mbire. Ahandi nta telefone yari afite ngo ahamagare anti we amubwire ko kuvoma agiye kubireka bitewe n'abari kumwirukanka n'abashaka kumuhohotera. Anne yabonye umuntu wari uri kugenda hafi aramwisuga, anaje avuga ati vuba wa mwana ibyo urimo simbizi, aramwirukankana nawe. Anne yabuze uwo atabaza ajya ahantu mu murima atabaza undi mwana wari uri gukuhira imbuto, amaje kumwitabaza uwo mwana ngo amutize amayinite asanga nawe nta mayinite afite. Aramubwira ati genda urebe uriya mama muri hakurya agutize amayinite. Anne yaragiye amugira iruhande aramutekerereza, amubwira ukuntu kwa anti we bamufata nabi. Anne abivuga n'agahinda kenshi arira, bamutize amayinite arababwira uko hari abagabo ari kumwirukanka ndababiri bashaka kumufata ku ngufu cyangwa kuba banamwica bakamuhohotera. Anti we ntabwo yigeze abyumva, ahubwo anti we aravuga ati zana ibyo nagutumye abumereye nabi. Nuko Anne yabuze uburyo abigenza cyangwa abura amahitamo, yifata ku mutwe. Ahubwo anti we aramubwira ati muhaye iminota 10 utaragera mu rugo, ushaka ahandi ujya kuba, ujye dubane na nyoko uri mu gituro cyangwa ubane na so. Anne iryo jambo ngo abane na nyoko mu gituro ryaramubabaje kugera aho yiheba burundu kandi atazi na se. Anne yakomeje kugenda yerekeza imbere ngo ajye kuvoma. Yaragiye agera ku mugezi asanga abantu benshi bari kurwanira amazi. Anne yamucanze yicara ku ruhande arabanza ararira areba uburyo ari buvomemo abona asubire bumushobokera. Muri ako kanya Anne ari kurira hari umusore bari baturanye bitaga Mike niwe wari uje kuvoma, abona Anne avuze Anne urarizwa n'iki? Ntwara amazi kandi bampaye iminota 10. Anne Mike asa mwaka ibido aragenda arayibuvomera. Mike we aragenda inyuma aratora. Anne agiye kwikorera ahabwira Mike ati Mike reka nkubwire ibyari bibayeho mu kanya, inza kuvoma hari abagabo babiri baje baparika imodoka banyinda inyuma bavamo baranyirukankana bashaka kumuhotera. Mike abyumvishije yumva impuhwe ziramwishe, none aravuga ati Anne reka nkuherekeze mugeze ku muhanda hari amatara nawe wabasha kuguhohotera.
Mike yaramuherekeje anagenda umutekereza inkuru zose ukuntu yagiye atyaka telefone abantu nabwo ngo bamuherekeze bakamwita umusazi. Yajya agahamagaye anti we, anti we akavuga ngo nasanga nyina mu gituro ko dore ko nana se yari afite uyu mukobwa. Yamuherekeje abugeza ku muhanda, abaje kubugeza ku muhanda Mike asubirayo. Ande yarakomeje akomeza imbere aho yari atashye iwabo. Atarajyamo imbere mo hagati haza indi modoka yirukanka ariyo ya yindi biparitse uruhande rw'ubaranje dukuvamo. Bamukubita hasi baramufata, mufata ku ngufu bamurongora ku gahato. Ane avugije induru abura umutabara, bamaje kubirangiza basubira mu modoka barirukanka ba basore babiri. Ane yavuye amaraso menshi afata umwenda yari yamba akagerageza gutwikira ko ari no ku matara, imyenda bayimuciriyeho akabona biteye isoni. Ane yikoreye ijerekani agenda arira, ararira koko agenda arira kugeza ubwo ageze iwabo aho atiwe yabaga. Atiwe yabaga mu nzu ya mama we ariko afite undi buka. Ntabwo anti we yamuhaga agaciro cyangwa avuga ko ibyo ariba ari ibya mama we, ahubwo yendaga kubimukubitira umwenda kumwirukana. Ane ubwo yahageraga yambaye imyenda yacitse n'amazi yavuye n'amaraso banamukubise mu maso. Yahita bakimubonekera ngo ni umukirimu wambwiye ati reka ujyane kwa muganga, yambwiye ngo gutunga indaya birandambi. Sinamubaza icyo wabaye. Ane aramuhamagara anti, anti waje nkakwereka ibimbayeho. Anti wati ibyo nibikureba uzakura umenya ubwenge. Ane yabuze amahitamo abura n'inzira abona isi mwikaragiyeho aricara ararira. Haciyeho iminsi ane yaje kuba yaje kwisanga atwite nyuma y'amezi ane. Inda yaraje imbere ane yarabuze kuko none abigenza none bamucunaguza banamutuka ku rwego rwo hejuru. Ane agahinda karagiye karamubugekana akirirwa arira akarara arira. Ane niko imirimo yo mu rugo no yamubonye ayikora ari umwe, niyo bamufashaga bose bayiparika ko avugaga ngo umukobwa w'ikinyendaro utwite ikindi kinyendaro atazi yese umukobwa w'umusambanyi, birirwa bamutuka ibintu nk'ibyo. Umunsi umwe haza kuza umugabo abaririza izina rya mama wa Ane, aca abaturage bavuga ko atamuzi ariko agira ku musaza umwe ari gukubura mu muhanda arimo aje avuga ati umudamu ndamuzi yabaga hariya hepfo yarapfuye ariko asize umwana w'umukobwa. Umugabo akibyumva yaguye yumvise arimo akantu agwa yumva simukundiye aravuga ati sakana k'agakobwa ati kari gafite imyaka inge hapfa kari gafite muri yari imyaka mike. Uwo mugabo yafashe imodoka arirukanka ajyayo, ageze yasanga uyu mukobwa utwite uri kurira uri koza amasahani arira anatetse ariko wakatsa mu ziko wishwe n'agahinda. Uwo mugabo arabibona aragenda arasuhuza. Ahandi akibibona yari yumanganyije yifata ku maso yihadagura amarira ariko uwo mugabo yamubonye kare ko yahuze kararira ko yahoze amwitegereza. Arangira amubaza ngo ahangaha niho kwa runaka? Umukobwa ati yego, kuko umumama bamwitaga Francine. Ati hano niho kwa Francine? Ati yego. Nuko Ane amuha karibu. Ane amubwira ngo ndi guhiga umumama bita Francine akabambwira ko yitabye Imana agasiga umwana w'umukobwa. Ane yihutiye kumubaza amubaza ati se uwo mumama bita Francine mupfana iki? Uwo mugabo asa nk'urebye hejuru amutekereza inkuru zose. Arambwiye ngo ngira umusore nari nkennye cyane ku buryo natabashaga no kwigurira inkweto, nagendaga nambaye ibirenge, narakubiswe ku rwego rwo hejuru ku buryo n'ababyeyi banjye ubwabo baciye kuko nta kintu nari mfite. Ane
arabyumva yumva umusore uwo mugabo bahuje agahinda Anne arushaho guturika ararira Anne uwo mugabo yumva ati rero ubu numva twakundanye dukundanira ku mugezi inza uwo mukobwa yahaturugana mama we inza kumutera inda za kuzabiga ngo umufashe ibishoboka byose azabyare amaje kubyara ngenda umwana ari mu mwaka umwe ubwo nari ngiye guhiga ndagezeyo bahita bantwara bihugu by'Uburayi njya gukorera akazi ko mu rugo nyuma wa mukeye nakoraga akazi ko mu rugo aza kunkingira umukobwa wiwe kuko nawe yari uwahano muri Nigeria Anne arabyumva yumva ko uyu ari we atenda Francine ari mama we Anne ageze ubwo aramubwira ati uri kuvuga ni mama wanjye uwo mugabo biramurenga avuga ati se ni wowe kakana nasize Anne ati ni njyewe ati we ko wabaye nabi tugenda twite abantu bahamemukiye bafata ku ngufu none sinzitse uwo mwana sinzi uko nabigenza uwo mugabo ntabwo yigeze yihangana ubuzima Anne abayemo yambwiye ati paka ibintu byose tugende Anne yanze kugenda avuga ati sinasiga ati kuko ati wanjye ndamukunda cyane bikamurindira ze umugabo ati gwino uzaba ugaruka kwibasobanurira ariko aragize ubuzima bwiza nta muntu duciyemo Anne wabaraje aje aza yitutoba ngo nzane inda ya mu rugo wazaniye abagabo mu rugo wandayawe aza no mukubita avuga abibonye biramubabaza ko araranje kubwira Anne ko ari umukobwa we yaramufashe nta na kintu na kimwe apakiye amushyira mu modoka baragenda bagera kuri uwo mugabo bageze iwe imodoka iraparika avamo akuramo na Anne amujyana muri dushe koga amuha icyumba amuha ibyo kurya amwitaho nuko haciye akanya hinjira abandi basore babiri bari kumwe baneze uri kugenda baseka ubwo Anne yaricaye muri salo ubwo bakimukubita amaso bashaka gusohoka ngo birukane isaba arabahagaritse ati muhagarara aho ngaho muze mbapresentinge mushiki wanyu Anne soni zirabicabura aho bakwirwa bari kwegera imbere na Anne barababonye Anne akibabona aho kugira ngo icyo avuge yararize kurushaho kuko arabazi ko aribo bamufashe ku ngufu umugabo yamucaye abaje impamvu Anne arize Anne aramubwira ati reka nkubwire aba nibo basaza bane ati ni beza barakuze dore turi n'umurongano ati bano bafite imyaka 16 18 aba nababyaye ndabyaranye n'umugore wari waranshutse tukabana akaza kuna kigendera abo kubabona bombi ni impanga Anne arabyumva aracicikasa agira ikigahuga ariko akomeza kurira cyane umugabo aravuga ati si ko ndakwiye ahantu wariraga cyane ko ati wawe ubu hantu urarizwa n'iki Anne ati kindiza nta kindi aba bahungu bigize kuza bari mu modoka ngiye kuvuga barangirukanira ndabacika Mike aramerekeza inshuti yanjye za ku muhanda ije ku muhanda asubirayo abahungu baraza bari bangugiriye baparika imodoka bamfata ku ngufu nida ntwite ni yabo umugabo byaramubabaje cyane kumva abana b'igikorwa cy'ubugwari bakoze na bambaye yararamutemba kandi bararogwe mushiki wabo avuga ati ibyo mwakoze none umwarogwe mushiki wabo aramufata mujyana kwa muganga yanda bayikuramo amugarura mu rugo Anne bamufata neza bamaze kumufata neza Anne yaje kubona umugabo arakira ku rwego rwo hejuru ubwo yari ariwe yagiye kubona yumva umuntu akomanza ku gipangu wambaye imyenda yamucikiyeho niki ajya kureba asanga ni Anne we uri kumusaba Anne wamubonye aza amuhobera n'amarangamutima menshi amubwira ati Anne mwana wanjye ko ngukunda ko watsize Anne amubwira ngo ntabwo wigeze unkunda wakundaga abana bawe imirimo yarayanyishe nabyo ujya kuvoma saa cyenda ntabwo wigeze unyitaho n'umunsi wa rimwe
ande avati ubugome nacho ntabunganya cyangwa ibyo ngo nacho ntabunganya nubundi ushakoranyisha ariko ranzuratira undirana bari kuratera amujyana mu nza mu byo kurya mu myenda kwambara amahanda amafaranga abwa gukenda wahira abantu ande yaje kubyara atunganirwa yibagirwa gahinda kose afite se umwitaho bahanze buri munsi bamumenya we n'abasaza be n'ubwari baramufashe mu ande yaje kurangira byabaye umumama abana batatu n'imodoka agura n'imodoka aba mu nzu nziza yanze yiharira ati we ande yaje kujya nawe muri Amerika aba arajya kwita